Narabuze umuntu nzabeshyera nkamuteranya n'umukunzi we. Uzi tariki 1 z'ukwa 4. Umva. Yakapo man. Meze bite se? Ni fresh man. Ntabwo nkwerutse muri iyi mihanda. Ah, nari narabuze, nari nagiye man. Uretse Nanjye meze fresh kabisa. Cyane wale kapo wambaye noneho. Eh, rwose usigara wabonye. Usigara style man. Nabaye Simubona umusitari man. Nabaye umusitari man. Aho Njye inzara iraranyishe byose, inzara iranyishe, gira icyo umbwira. Amafaranga. Uzi ukuntu rero si byagenze? Eh. Nagiye mu mujyi, musigaye nkora akazi man. Wabonye akazi mu mujyi? Eh, dure man. Uzigira cyo. Uzi ibintu byagize noneho? Cyane usigaye nabaye umusitari, imisigaye nteye ku nzara man. Wabaza urebe, baza urebe. Njyewe se Reba abo nyine, reba imyanda yonyine mu nzara man. Reba iyo myanda man. Aguse man. Man, mfasha nanjye mbona akazi. Mfasha nanjye mbona akazi. Ariko hari gukora mu rugo. Nzakurwanaho man, iki nta kibazo. Ntacyo se twiganye. Nzere twariganye man. Nzakurwana. Njye kukuguza maths na physique. Nzakurwana kabisa. Wana ntabwo pesa ariko. Nawe uko pesa. Akabasha bari mu mahanga. Ukarusha amanota, ukarusha n'amanota. Nakusha amanota kandi banangopesha. Eh, nangopesha. Wari n'umusikasha. Harya ubu usigaye ukora iki? Nsigaye nkora muri kampani wa cyana. Muri company? Ikora imyenda. Noneho reba baza ureba hano. Imyenda najyaga mbona. Ah, kubanza ureba. Najyaga mbona abantu b'amasitari bayambaye. Asigaye yambaye imyenda ibiri man. Reba baza ureba hano ariko. Nyine yakeganye. Uri umuturage mwana. Wewe. Fasha, fasha. Ahubwo se nareje muri santere ngo kuri igipangu hari akana teretaga. Harya bakitaga nde? Ariko nk'igipangu amutega Fabiola. Fabiola uramuzi? Yicara inyuma twiga. Naramukopezaga mwese. Naramutetaga njyewe. Noneho nyine mvuye mu mujyi mvuga ngo Mu mujyi. Ndavuga ati kaze njya kumusura. Eh. Nari namukumbuye mazi kumukunda mwana wa mwana mwana. Najyaga mbyumva twigana, najyaga mbyumva twigana. Ahubwo mva nyamubwira, ndakugurira akantu nyine njyewe. Akantu. Njye mvuye mu mujyi. Inzara iranyishe, inzara iranyishe. Njye mvuye mu mujyi nyine, urumva amafaranga ndayafite kabisa. Amafaranga ntabwo ari ikibazo. Mbwire Fabiola ko mubwiye ngo urafikira kumushaka man. Rafiki aramushaka. Rafiki wandi nyine wandi baramuzi. Wawundi wakoraga no kubyina cyane cyane. Bazabwira ariko ngo nyine narikundaga man. Cyane. Narabishaka, sigaye nkora akazi man, ndi mu kazi man ka kampani nyine ikora Ashimye imyenda. Imana, ashimye Ashimye Imana kabisa kabisa. Natwe bizakunda. Bizakunda. Ngiye kugenda mukubwirire ntacyo urangira urangura akantu. Si kwa Kimana. Inzara iranyishe. Kabisa, kabisa, gira- Inzara iranyishe papa. Papa, iranyishe rwose. Amafaranga turafite man kwa. Ese aho ntacyo kugenda muteranye, wa mukobwa ni mwiza, nanjye nzamujyana, wa mukobwa ni mwiza. Rero ateranye nanjye wa mukobwa nzamujyana. Ari muri jardin y'iwabo, kagere murebe, ari muri jardin. Muraho neza, mumeze mute? Fabio, mwaye muri aho se? Bo Rafiki yarantumye, wa undi ngo mwe mwakonaga kurwana mwigana, mwe mwakoraga kurwana utagiye mwigeze no kurwana mupfa ikaramu. Ntambwiye rero ngo karakwanga, ngo niyo utagiye twigana nta nubwo yagukundaga namba, nta kintu agukundaga, urumva? Ntambwiye ngo nurangiza ngo umusubize, nanjye njye namubwiye ngo iki? Genda umubwire ati: "Se njyewe nigeze mubwira ko mukunda?" Yego, njye namubwiye gutyo. Bo ntacyo, reka nsimbukirayo, reka ari hano haruguru ahita aza utagusanga aha. Ntacyo, kangende. Nanjye umukobwa nzamujyana, ni mwiza. Ikibi inkuru ni incambugongo. Gute sawa? Utambwiye man, utambwira ibi. Kuva ni umutungo nyine. Yambaye byiza tari. Umutima uraremerewe. Mbwira. Fabiola arambwiye, Fabiola ngo ntabwo ushaka ngo kukubona, ngo ntabwo ushaka ngo mureke abeho ubuzima bwe, ngo ntabwo ashaka. Avuze ngo iki? Umutima uri kurya we. Umva mbwira, sibyo? Njye niba ntabwo nabyemera. Oya. Umva mbwira impamvu, sibyo? Njye ibintu mpagaye. Njye nase abakobwa benshi bafite amafaranga kubera ko Fabiola namukunda kwiganaga. Urabyumva neza? None ubu ngubu ibintu agiye kunkorera kandi nase abakobwa benshi cyane, ariko ubu ntabwo nabyemera. Oya. Oya, ntabwo nabyemera. Oya, ntabwo nabyemera, ndakura. Oya, ntabwo nabyemera. Oya, ntabwo nabyemera. Akantu kangira kangurira se. Wirwa, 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 kangurira akantu kanjye. Oya, ntabwo. Wirwana we, bana we, nakoreraga ikibana we. Urwaye iki? Urwaye iki? Urwaye iki? Haguruka, haguruka wumve we, haguruka wumve we, haguruka wumve we, gute wakabyara? Genda umuzanire ntonkira. Genda umuyego umuzanire ntonkira. Umuzane, ndapfa we. Ndapfa we. Ndapfa, ndapfa, ndapfa. Genda umuzane. Fabiola, ngwino. Fabiola uri uwanjye. Fabiola uri uwanjye, ntabwo bakuntwara, ntabwo banyanga we. Ntabwo banyanga, oya, oya, oya.